abakunzi bacu twongeye turabashuje cyane tubahaye ikaze umunsi ku wundi ibitekerezo byanyu twabonye ari inyamibwa kandi ni ingenzi Trezor Pierre Chanel Ndayisenga mwaramukunze cyane turamugaruye Trezor amahoro amahoro Danto umeze neza tuzize neza ko n'abadukurikiye nabo bameze neza reka dukubite tubangura numvaga nshaka ko tugaruka ku bigendanye n'amakuru ari kuvugwa cyane cyane ku makuru yavuzwe guhera mu cyumweru gishize ishyikirizwa rya leta y'u Rwanda bashyikirije leta y'u Rwanda abahoze bari mu mutwe wa FDLR. Iki ngiki cyafashwe nk'igihamya simusiga cyuko koko FDLR iriho nubwo bwose guverinoma ya Kinshasa yakomeje kuvuga ngo nta bantu ngo batakibaho ngo bacitse intege, ariko iyo ubonye mu masura yatanzwe harimo ufite ipeti riri ku rwego rwa general kandi akaba yari muri batatu bakomeye muri FDLR, urabibona yuko uwo mutwe niba wari ufite hierarchy mu butegetsi bwayo, ufite uburyo ukora, ufite umuvugizi turi buze no kubigarukaho witwa Kirengoma, ari byo yatangarije BBC turi buze no gushingiraho aka kanya. Tunabyinjiyemo aka kanya, uyu Kirengoma hari ibyo atemeranyaho n'ibyatangajwe n'ibitangazamakuru byo mu Rwanda. Mbere na mbere aravuga ati FDLR turiho koko turiho, ariko ibyo kuvuga yuko dufatanya na leta y'u Rwanda nako na leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bati ibyo ngibyo byo ntabyo. Asa naho yiganye umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda witwa Yolande Makoro ubwo yabazwaga na n'igitangazamakuru cyo muri South Africa. Bamubajije niba koko u Rwanda rukorana na M23, aravuga ati ntidukorana ariko twemera ko M23 n'u Rwanda bahuje umwanzi. Bahuje umwanzi gute? Bahuje umwanzi ari we FDLR, kubera yuko FDLR igizwe n'abasize bakoze genocide mu Rwanda, yageze hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ikomeza gushinjwa kuba yarakomeje gukora ibikorwa byibasira ubwoko bw'abatutsi bo muri Kongo, atari abanyarwanda ariko abatutsi bo muri Kongo. Bivuze ko rero umuntu wese wibasira abantu bavuga ikinyarwanda cyane cyane abatutsi ubwo abagiye kuba umwanzi wa M23 ushingiye ku mahame na ideologie mu 23 yivuga ko ifite kandi biri mu byo irwanira. Hanyuma uyu Kirengoma nawe akavuga ati twebwe na FARDC duhuje umwanzi umwe witwa igisirikare cy'u Rwanda winjira mu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu buryo butemewe n'amategeko. Yemwe si bo bonyine bari kubivuga ko n'amahanga ngira ngo ubu ngubu hari inkubiri yo gushaka kubitsindagira u Rwanda, hakazaho n'ibihano bimaze kuba byafashwe n'ibihugu bitandukanye, harimo Ubwongereza, harimo EU yo yavuze ati turabigendamo gake, ariko nanone itanga igisa n'integuza cyuko hari ibishobora guhinduka mu mikoranire ya EU n'u Rwanda, cyane ko bari bafitanye imikoranire mu bufatanye mu bya gisirikari. Hanyuma hakabaho n'uburyo bwo gusuplyinga EU mu mabuye y'agaciro. Ibyo byose rero babaye basa naho babistopyemo gake mu gihe ibi bintu bitarasobanuka neza, ko u Rwanda rwaravuga ati mu bigenzure neza, twebwe baratubeshyera ntabwo twebwe twiba amabuye yo muri Kongo. Ibyo byose rero bitugaruye kuri Kirengoma, aravuga ati duhuje uwo mwanzi umwe, twe FDLR dufite ibirindiro byacu, bijya bibaho ko M23 ngo isatira ibirindiro byacu bikaba ngombwa ko twirwanaho tukarasana nayo, ariko muri campaign yo kuvuga ngo FARDC igiye kurwana hanaha cyangwa se FARDC iri kuhangana na M23 ngo bavuge yuko na FDLR ibyo bintu biyireba, ati ibyo sibyo. Twabonye umwambaro wa FARDC iyo bavuze ngo amayerema cyangwa se abantu bambaye imyambaro ya FARDC, uyu Kirengoma yasobanuye yuko ufatiye nk'urugero kuri uyu general iriya hirya bo hari ubwo bamwita Stani, ubundi bakamwita afite amazina menshi hariya, afite amazina menshi hariya, ariko amazina ye ari officiel yayivugiye yitwaga Kwerere Jean Baptiste. Uretse ko muri izindi dokima turaza kubireba, muri dokima yavuzwemo mu nyandiko z'urukiko rwari rwarashyiriweho u Rwanda muri Arusha, mu rubanza yagaragayemo ubwo yashinjwaga uruhare
yavuzwe mu bantu bagomba gushinjwa uruhare mu kwica abatutsi muri Butare muri 1994 harimo n'umwamikazi Gicanda Rosalia Gicanda ari umwamikazi no kuvuga ngo n'umugore wa Rudahigwa umwami Rudahigwa Mutara wa gatatu. Ibyo byose muri izo nyandiko ho agaragaramo yitwa Gakwerere Ezekiel Gakwerere Ezekiel. Bo iyo myirondoro rero Sibomana Standi na Sibomana Standi ni rya koresha iyo muri Kongo akagira n'utundi n'andi arimo n'amakongomani ariko ibyo ngibyo ntago twabyitaho ibyo umuntu yivugiye nibyo umuntu areba cyane. Hanyuma rero uyu mugabo niwe Kirengoma aheraho avuga ati nk'iriya uniforme yari yambaye mbere na mbere ati nabanza nkababwira ukuntu yafashwe. Uyu mugabo yafashwe hagifatwa Goma ati kandi yari umwe mu turemeranya neza yuko ari umu FDLR ndetse yari umwe mu bayobozi bacu yarashinzwe ibigendanye n'imikorere ya FDLR mu guhuza inzego za gisirikari ndetse sinzi ubwo niba bavuga ngo niza gisivile sinzi niba bafite abaturage babo igisirikare cyose kiba gifite department ishinzwe guhuza ibikorwa n'abaturage yego bakamenya ngo igisirikare nawe ni muri iyo department yari arimo kandi ayiyoboye urumva kuko yarashinzwe bureaucracy mo hariya no kugenzura ibyo bintu byose. Uyu Kirengoma aravuga ati koko ni umwe mu bategetsi twari dufite ndetse urebye neza wasanga ari nawe wari ukomeye wari usigaye akomeye cyane muri FDLR kubera yuko uwitwaga Mudacumura yabaye elimine niwe wari uyoboye. Hanyuma uwitwa uyu nguyu bita Omega ni Pacifique na wahunguka niwe Omega Omega nawe M23 ejo bundi yavuze yuko itarabona umurambo we nta trace y'umurambo we bafite ariko amakuru ahari nuko agomba kuba yapfuye ngira ngo bataranafata Goma urumva. Muri hierarchy rero umanutse wahita usanga uyu nguyu harimo na ba General Gaston yamuremye yego abo ngabo bagiye baba elimine benshi yego urumva. Rero uyu nguyu Gakwerere yasaga naho ari we muntu usigaye akomeye muri FDLR nubwo bwose uyu muvugizi wabo witwa Kirengoma atigeze avuga ngo ninde usigaye yoboye aka kanya n'iki byose ariko ibyo yemeje nuko uyu mugabo numwe mu bayobozi ba FDLR icyo atemeranya ho n'u Rwanda aravuga ati uriya muntu yaramaze igihe kinini ku butaka bw'u Rwanda ko yafashwe kera kandi nabonye bavuga ko yafashwe muri Goma yaje kwivuza bagiye gufata igitero cyo gufata Goma M23 yinjiye Goma uyu mugabo yarasanganwe uburwayi ari kwivuza muri clinique kandi nabwo ni kwibanga rikomeye ko umuntu nkongo ababizi neza ko ari recherche yivuza mu ibanga ariko nyine ubutasi bwatumye M23 imugwaho ntago batanze details ukuntu yamuguye hari kurumva birumvikana yuko bidentify uwo murwayi basangana umurwayi udasanzwe baramwidentify basanga no mu FDLR kandi ukomeye. Hanyuma rero bivugwa yuko bamufashe bagahita banamwohereza mu Rwanda akaba yarasanzwe afitwe n'inzego z'u Rwanda ahubwo bakavuga bati muri iki cyumweru bongeye kubagarura bo n'abandi barimo n'uwitwe Shimwe Patrick naho wafashwe mbere bagaruka gukina ibyo we yisi kinamico kugira ngo bagaruke baberekane yuko M23 yaba bahereje nk'ikizibiti urebye muri ntuza muri objectif ifatika y'u Rwanda kwa kugira ngo berekane yuko nubwo bwose abantu bashobora guhakana yuko FDLR ibaho koko ifite n'abayobozi bakomeye bitwa n'abagenerali urumva kandi ko bambaye impuzankano ya FRDC bivuze yuko bakorana hand in hand. Icyo kintu rero akagihakana akavuga ati zira uniforme nizo bakuye mu mahangari ama stock kuko urabizi ko bafashe n'intwaro nyinshi ati rero ntabwo bitangaje ko bakuyemo n'uniforme barangiza bakazana uwo Agakwerere bati ambara aka uniforme. FDLR yo
yavuze yuko ntabwo ibyo ngibyo sinzi niba ntabwo nibuka niba umunyamakuru wa BBC yabimubajije ariko we yavuze yuko bamuzi hari amakuru bari bafite yaho yivurizaga ariko ntabwo bari bagakonfirmye neza the whereabouts no kuvuga ngo ahaherereye neza urumva gusa nyuma baje kumenya yuko yafashwe bari babizi mu rwego rwo kutiraburiza baravuga bati kuva n'uwamufasha ataramuvuze reka natwe twicecekera ibyo byo ntabwo bitangaje mu mayeri ya gisirikari kuba umugabo u Rwanda rwamuparedinga rukamwerekana hari inyungu politiki ubonamo mbere na mbere u Rwanda nta nyungu rufite mu kubeshya ko yanyuze ku mupaka cyangwa se yahawe bamuhawe na M23 kandi atari byo ariko inyungu zo rurazifite mu rwego rwo kwerekana nyine yuko FDLR ihari kandi harimo n'inyungu zo kuvuga ko bayiciye intege ko bafashe umwe mu bakomeye muri yo urumva no kwerekana abandi rega basigaye muri FDLR ko bashaka bataha ko babizi ko bahari urumva izo ni inyungu zitari na politike gusa ni inyungu zirimo n'umutekano wabo iyo bakweretse n'abandi bantu 13 bari bazanye nawe uhita ubibona neza yuko harimo abafite volonté nabagiye bafatirwa kuri ntuza ariko abenshi ntabwo iyo babishaka wenda bari kuresista bikagenda ukundi urumva ariko ibyo ngibyo byo birerekana ko u Rwanda rufite gahunda yo kweradika rwaranabivuze clairement ko gahunda ya mbere yari kurinda ubusugire bw'u Rwanda n'umutekano warwo kandi uwo mutekano ukaba uri menace cyangwa se wugarijwe na FDLR yo aka kanya yongeye gutangaza ariko muri ambition bari bafite nta byo gutera u Rwanda byari biri baravuga batereka n'intambara ya M23 tuyireba nk'abari kureba filime bakaba bamaze hari ahubwo twebwe nuko twisanze turi muri zone y'iyo ntambara atariko utuyobeyeho natwe twamwereka ko duhari ariko ambition zacu ntago twigeze dushaka kuzivanga n'ibi bintu murafite abarwanyi yemera bari mu gihugu cye ibyo ngibyo nyine nibyo nakubwiye ko Kirengoma yabusanyije nabyo ariko ni ibintu biri documenté ni ibintu bizwi ko no muri garde présidentielle barimo ibyo rero turabivuga nk'abantu bumvise ibyo mwene wabo yavuze cyangwa se uwo muvugizi wa FDLR ariko hari n'ibyo ahurizaho na leta ya Kongo cyane cyane umuvugizi w'igisirikari aho yejo bundi yarari kuvuga ko nyine iyo ari kinamico bakinishije bari abasirikari bavuga bati bari abasirikari bari basanzwe mu Rwanda babagaruye kugira ngo bakine kinamico ati ibyo ngibyo byo nta hantu bihuriye no kuri ibyo rero iyo bivuzwe n'umuvugizi w'igisirikari cya FRDC bigasubirwamo na Kirengoma wa FDLR wumva ko hari ibyo bahuriraho cyangwa se ibyo nubwo bwose hari aho bagera bakihakanana ariko yari yarakatiye imyaka yego yarakatiwe ariko igihari nuko hari ibyo atireguyeho birimo bya birego nakubwiye yuko muri 2014 ubwo haburanishwa gundi witwaga Nizeyimana Ildefonse wari kapiteni mu gihe cya genocide urumva uyu Gakwerere we yari suriyetona urumva icyo gihe muri dossier yashinjaga uwo nguwo witwaga Ildefonse bavugaga yuko ari we watanze itegeko ryo kujya kwica abatutsi bari bafite batayo niba ari ibirindiro nyine bya gisirikari hariya muri Eso urahazi Butare hariya ni nayo mpamvu nyine yitwa Eso noneho nyine uko no kwiregura kwe ariko ikirego cyo cyari cyavugaga ko ari we watanze commande urumva Ildefonse yo mu kwiregura aravuga ati hey commande ntago ari nge wayitanze ngo bajye kwica umwamikazi Rosalie Gicanda n'abandi batutsi b'Ibutare ahubwo n'uyu nguyu Gakwerere wari waransimbuye Gakwerere ntabwo yigeze yiregura kuri ibyo byaha nabonye abantu benshi kuri za social media bari kuvuga ati niwe wishe Rosalie Gicanda mbere na mbere gutanga oda mbere na mbere birashoboka ko yaba ari we koko cyangwa se ataba ari we yaba atari we akaba ari uwo captain Ildefonse wari waramubanjirije kuko no kwiregura rige wiregura nyine uri kubyikuraho urumva iyo we atariregura nawe ngo avuga ati nige cyangwa sije urumva ariko igihe hari cyo nuko
niba yarari no muri under the command of Ildefonse ntago byaba bitangaje kuvuga ko nawe yarabifitemo uruhare urumva watanga itegeko n'uwafashe imbunda uko byamera kose watanze itegeko n'uwagiye ku executing itegeko babifitemo uruhare sibyo ibyo rero byo kuba hari aho ashobora guhurira ariko tuzarindira turebe niba yazagezwe imbere y'ubutabera bw'u Rwanda agira ibindi wenda yabazwa gusa kuri aka kanya byagarutsweho nanone kugira ngo haveho n'urwo rujijo abantu bari kuvuga bati wasanga atari nawe buriya n'abakongomani bafite uburyo kuri ntuza amatrolls akora kuri za social media platforms bavuga bati ntabwo ari we nta nubwo abaho uriya nta nubwo aba muri FDLR yabyiyemereye ko ari ukwabo icyo kibe clear urumva ikibanze kibe clear oya ibyo ngibyo nabyo babyumve neza niba FDLR yaniyemereye ngo muri bari 13 harimo abacu uretse ko hashobora kuba harimo abandi nabyo ntabiverifiye harimo abandi ngo bashobora kuba bazanwe muri propaganda urumva mu mashusho ya propaganda kwerekana yuko nyine batari bakeya ariko mu bantu 13 wemeye ko harimo abanyu harimo n'uwo mukuru ari uwanyu urumva byose babiguha none se uwo muvugizi we abantu imiterere ya FDLR bose abantu babo bose arabazi abakoporo babo bose arabazi intuza yose nabonye UPDF nayo yongeye kuzamura izindi ngabo muri Kongo hari ahantu rero muri ituri naho hari kuberayo ibintu bimeze nk'ibigenda guturika niba ari nabyita yego hari ahantu hitwa Muhagi niba ari Muhagi niho jewe nabibonye sinzi impamvu babitangaje uyu munsi ariko kuva ejo bundi kuva nko kwa gatanu nari nabibonye ko ibikamyo rwose bya UPDF byari biri kwisukayo officiel mu bungubu nibwo bari kubyemeza yuko ingabo za UPDF zongerewe ku zindi zisanzweyo mu masezerano y'imikoranire hagati ya UPDF na FRDC yo kubafasha kurinda kariya gace karimo cyane cyane Ituri karimo cyane abahima n'abahema ariko n'abahima n'ubundi n'abahima b'aborozi baherutse kwatakwa na Kodeko imeze nk'ishyirahamwe ry'abandi nibagiye ubwoko bwabo ukuntu biyite b'abahinzi urumva bijya kumera nka bimwe abanyamateka bavuga bati abahinzi n'aborozi uretse ko atari na hano mu karere usanga hirya no hino ku isi iyo abantu bahisemo izo specialization bakunze gushwana kuko hari igihe umuntu ashobora guhinga umworozi ubwatsi bwabura akavuga ati ariko reka ajye kuragira n'undi nawe ashobora kuvuga ati ariko nubwo mpinga ndakenera ifumbire bikagira ibindi bashobora kuba bahuriramo ariko hano ho biri gufata context y'ubwoko ndetse n'ubushyamirane bwajemo impfu ku buryo Kodeko yagiye ikica abantu bagera kuri hafi 70 na babiri niba ntibeshye 51 ariko ubwo bashobora ko bariyongereye nyuma so ikintu gihari rero ni iki UPDF yo iraza mbere na mbere hariho muhozi we General Kainerugaba muhozi we aravuga ati ntago njya kubihisha hari abantu duhuje ubwoko ntago uzabamenyera mpari ngo ngukundire urumva ibyo rero biraza n'ibyatangajwe na Kurayige ni Brigadier General akaba n'umuvugizi wa UPDF yabyemeje ko baje ariko nanone muri ako gace ikintu kiri kututumbamo nuko havutse undi mutwe witwa niba ari CLP urumva nawo utarigaragaza ngo uvuge ngo twebwe noneho tuje kurwanira iki tuje kurwanya iyo UPDF tuje kurwanya ADF ni ibintu bikomeje hariya genda gira ngo ndamubaze terizo metero yego twabonye Kainerugaba yideklara nyine nk'inshuti y'u Rwanda ijana kuri kandi none tukabona Kongo ari umwanzi w'u Rwanda irindi kuri Kongo rwose no kuba yatera n'u Rwanda nta kibazo gifite iki cyizere Tshisekedi ari guha Uganda kandi ubona wenda afite niyo gahunda yo gutera u Rwanda ntabwo yaba ari kwitambamira
nari ndi kureba ntuza umuyobozi w'uwo mutwe mushyashya sinzi impamvu ndi kumwibagirwa ariko ndaje murebe gatoya kugira ngo dukomeze tuvuga. Yitwa Thomas Lubanga. Thomas Lubanga nawe yigeze no gukatirwa n'urukiko mpuzamahanga rw'Irahe, akaba umurwanyi kabuhariwe kandi we ngo nta miyaga ashyiramo mu bigendanye iyo bibaye ngombwa ko hazamo ibintu by'imirwano cyangwa se umuhitishijemo ngo amakimbirane tugiranye tuyakemure dute, ahitamo iyo usanye iby'amahoro ntabwo aba ari kubyumva neza. Urumva uyu rero kuva yashinga umutwe akaba n'umuntu ngo ufite influence nini cyane yaba muri Kongo, muri Burasirazuba bwa Kongo ndetse no muri Uganda ku kindi gice, kuko ni n'umworozi kandi yororera ku mpande zombi. Bishobora no guhita byumvikanisha yuko probability nini cyane ni uko uwo mutwe waba nawo urwanya ADF n'abandi bakora ibikorwa nk'ibyabo ngabo n'abakodeko, kuko ni umworozi ntago yahindukira ngo logique ntago yakaba bagenzi be. Urumva uyu rero Thomas Lubanga nawe ni izina dushobora kuzakomeza kumva cyane muri iki gihe. Urumva icyo warumbajije cy'icyizere Tshisekedi nta mahitamo afite, ntago ari muri position yo guhitamo ibintu bimwe na bimwe. Umuntu wese umubwiye ati hano ndakwereka uburyo nahakurindira ashobora kubyumva, cyane ko operation Shuji yari isanzwe iriho na mbere y'uko ibi bintu bya M23 byescalate. Urumva bityo ntabwo yari guhita avuga ngo ndayisheshe ngo kubera yuko ngo Muhozi ngo avuga ko ngo Kagame ngo ari uncle we ngo kandi amwubaha namukunda, kandi umuntu uzatera u Rwanda cyangwa se uzashogoranya u Rwanda ubwo azaba amushaka. Muri langage politique biriya bifite ukundi kuntu byitwa, ntabwo ari byo wagenderaho gusa ngo uvuga ngo nanjye ntabwo turi bukorane. UPDF isanzwe mu butumwa bwayo kandi niba igihari nuko igifite ibyo gukora, sibyo? Nabonye za Bukavu FRDC noneho abasirikare biraye mu baturage b'abanyamurenge bararasa abandi bararasa nabo ndebe bare ibi bisobanura iki ku gisirikare professionalism urayibona? FRDC discipline yayo yakomeje gukemangwa, ngira ngo nabo barabizi ko bafite weakness y'igisirikare cyabo. Urumva ariko iyo bibereye hariya muri Uvira bakajya gufata abanyamurenge bakabica, si n'ubwa mbere buriya ngira ngo muri byumweru bibiri bishize abanyamurenge barahatikiriye na nyuma yuko generali wabo makanika yicwa na drone kuko ko zari ziturutse n'ubundi Kisangani mu ngabo za leta. Ibi byose bikwereka yuko bari bafite impamvu zishobora kuba zatuma bihuza na AFC. Urumva twirwaneho urabizi ko yihuje officiellement na AFC. Hanyuma rero kwihuza na AFC bivuze iki? Kubaye noneho iyo gusanzwe wangwa na leta cyangwa se n'ingabo za FRDC, ariko noneho wihuje n'umwanzi wabo babangamiye ubajujubije muri icyo gihe, birahindura abanyamurenge bose cible iri potentiel kuri FRDC rero nk'abantu babizi neza ko hari imbaraga twirwaneho yatangiye kugira ndetse iri no kurwana under the umbrella of AFC. Urumva biratuma batekereza ko yabonye imbaraga nyinshi, bityo kubihimuraho baravuga bati abanyamurenge nibo bari kujya kwivanga bose. Ubwo dayeri baranabyoroshye kuba umunyamurenge egari twirwaneho, kuba egari twirwaneho bivuze ko uri muri AFC nayo mu 23 murafatanyije, ubwo uri umwanzi w'igihugu. Twirwaneho nayo ngira ngo uriya makanika ifominga 19 niko yaragamije, no kwirwanaho nyine izina rye ririsobanura. Urumva ariko iyo wihuje na AFC yavuze yuko igomba kugera ikica sigakuraho ubutegetsi, ubwo bituma aba batwirwaneho n'abanzi nimero ya mbere. Daheri nabonye no muri Bukavu bagarutse uyu munsi babongeye gukora ibikorwa by'ubusahuzi abazalendo, ariko
amakuru nabajije umuntu uri yambwiye yuko n'ubundi M23 nayo irahari ntabwo ifata ahantu ngo igende, urumva irahari, hari abo yaburijemo, ntabwo wahita uvuga ko bose bahise babashasa bakagenda, gusa habayeho affrontement nk'uko abanyamakuru batandukanye bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo babigarutseho. Bose ubu dutwigana nko ku musozo ariko ninjye nkunda kubaza abantu kubera iki gutandukanya u Rwanda M23 bikomeje kugora benshi. Ntabwo ibyo ngibyo kubisubiza ntabwo byajya kure y'ibyo CNN na Jeune Afrique baherutse kubaza Perezida Paul Kagame w'u Rwanda, bati ese kubera iki wasempatiza cyangwa se wagirira impuhwe M23? Aravuga ati ariko ngewe ntungurwa nuko ahubwo n'abandi batayigirira impuhwe, abantu bafite intego barwanira barayivuze. Avuga ati twibasiriwe na guverinoma itatwemera nk'abakongomani, urumva baradushinja kuba tuvuga ikinyarwanda. Kuvuga ikinyarwanda ni isano bahuriyeho n'abanyarwanda, uri kubyumva? M23 ifitanye isano n'u Rwanda kubera yuko n'abantu bavuga ururimi rumwe n'abanyarwanda, noneho bakanabizira, urumva, bikanahinduka bakavuga ko ari n'abanyarwanda ahubwo igihugu cyabo kikabihakana, urumva. Iyo umaze kubona iyo picture ikomoka kuri ku nama yo muri Berlin yagiye guca imipaka igasiga abanyarwanda ku ruhande rumwe, igasiga n'abandi banyarwanda, icyo gihe bari abanyarwanda, urumva, ariko bakisanga inyuma y'umupaka kandi bakivuga rwa rurimi, urumva. So iyo ushatse kubirukana, Nyerere niwe wigeze kubivuga muri Egypt, mu nama yari yabereye muri Egypt, aravuga ati well, niba Mobutu ashaka kubirukana ko yari yarasohoye itegeko rivuga ko atari n'abanyarwanda, babahaye n'igihe ntarebwa cyo kuba bavuye muri Kongo. Nyerere aravuga ati no, tubijyanisha abo bantu, impamvu biswe abakongomani nuko umupaka waraje ubasiga inyuma, ariko aho batuye ntago bigeze bahimukira, hari wabo, urumva. So niba ushaka kubirukana ngo basanga abandi bavuga ururimi rumwe, urabirukanana n'ubutaka bwabo na gakondo yabo, aho turabyemera. Byagira sanse niba ushaka kubirukana, bareke ubarekure n'ubutaka bwabo bubahe. Uwo babibwira wese agahita agarama rero akavuga ati ndashaka ko bagenda bonyine ubutaka bwabo bakabasiga kandi ari iwabo, urumva. Rero impamvu ngo gutandukanya ngo M23 n'u Rwanda bishobora kugora bamwe n'abantu wenda bashobora kumva neza iyo concept ishingiye no kuri iyi histoire, urumva. Ariko umuntu wese wabyumvise ntabwo yabyumva ko harimo igisanira, ariko akabyumva nanone ko nta hantu bahuriye, byanatuma nyine yirinda kugwa mu mutego wo kumva yuko abantu bose bavuga ikinyarwanda ari abanyarwanda, bityo ko ari u Rwanda ruri kurwana muri Kongo. Keretse rero bajye bavuga ibintu babitangire na fact, sibyo? Ayo mafoto jewe ntago ndi umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda, afite uko babisobanuye ndabizi neza, urumva. Bo bahakanye yuko bafite ingamba, bemeye yuko bafite ingamba z'ubwirinzi, sibyo? Izo ngamba ntagiye muri details ngiye uzishyiraho, urumva, ariko specifically barakubwira ati ku mipaka yacu ho ku mipaka yacu twebwe ho tuzaharinda, ntago tuzigera duhakana yuko dufite ubwirinzi, urumva, cyane ko twugarijwe. N'ejo bundi ibisasu byaguye mu Rwanda bikanica abantu, cyari ikimenyetso cy'uko kubwo bwirinzi bwabaye buri ngombwa, Niri ya FDLR kuyerekana n'abo ngabo bagakwerere, nuko kwereka yuko ubwo bwirinzi bukiri ngombwa, kuko umwanzi uvuga yuko ashaka gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda akahuza niyo mvugo n'ubutegetsi bwa Kinshasa, ni gute se yakwegera ugatekereza ko ari gukina? Nta mikino ibirimo. Kadusoze mukanya turaza kugaruka duha abanyarwanda. Urakoze cyane Dando.